Hello guys, muraho neza, mwiriwe, mwaramutse aho muri hose. Amazina yanjye nitwa Isimbi Sabrine, ndi umukinnyi w'amafilime nyarwanda. By'umwihariko ndi hano kubabwira inkuru nziza kuri filime ndi gukina yitwa Icyaha cya Mama, nkakinamo nitwa Queen, Queen like a Queen. Ariko aha iyi filime rero ni filime nziza, mukomeze muyirebe. Muri filime z'uruhererekane ziri guca mu Rwanda, ndakeka iri nko mu myanya myiza myiza y'imbere, nziza cyane, ifite aba actress beza n'aba acteur beza. So inkuru nziza mbazaniye ni iyi rero, filime Icyaha cya Mama isanzwe ica kuri chaîne ya YouTube yitwa Umurimo TV Rwanda, n'ubundi ntizajya ikomeza igaca, ariko by'umwihariko inkuru nziza mbazaniye ni igiye kugicaho gatatu mu cyumweru, rimwe, kabiri, gatatu mu cyumweru. Mbaza ngo ni kwa kangahe? Kuwa mbere, kwa gatatu, hanyuma tugatangira weekend. Hey, turi muri vibe. No kwa gatanu amasaha ni yayandi, saa 4 zuzuye mu kadomo. Mujyeho mukarebe, muduhe ibitekerezo, muvuga ati bimeze bita, biryoshye, muduhe n'ibibizo kandi muduhe n'ibitekerezo bigezweho, dukomeze tubahe show. Kandi mbibutse, saa 4 za mu gitondo mu kadomo, hatarenzeho n'isegonda rimwe, jya uhita unyarukira ku Murimo TV Rwanda kuri YouTube, urebe Icyaha cya Mama, uzajya tukabonaho ba mama Queen barakaye. So guys, ayo makuru niyo nari mbafitiye. Ubwo nimwirangara ntimuzavuga ngo Queen ntiyababwiye. Rero kamujye kuvugana na chéri wanjye di. Ariko se ubwo urarinda usara uzenguruka ugira ute? Wakwicaye ukavuga ukabitekerezaho neza. Uzi ko niba kwicuza icyatumye nkutwara? Nyine mbabarira nawe w'insonga. Ibunsonze ntabwo. Okay, ngaho zenguruka umere nka wa mugani ngo zenguruka duhure. Nundi urazenguruka naze ugaruka usubire kuri bya bibazo byawe. Ibi byose ni wowe. Koko umusaza warinde kuza gutereta mu rugo rwawe ngo ni ukwanga kuvuga ngo ufite umuryango koko? Awe ahubwo wowe uraniyahura, reka urware amasukari n'amapuresha utaranabigiraga hejuru yawe. Waje kwicara tukiga ikintu tugomba gukora. Urazenguruka uzenguruka uzenguruka uzenguruka, amaherezo irunzaho pe. Niba data we nawe noneho ibintu ndabifata gute? Ariko se ubundi wumbwira ngo mvugishe ukuri, wumvugisha ni uko ikora inkayo yose, uko kuri ubaho uruvuga unturira unturira unturira. Umva ndakubwiye ngo nanone uzafata umuryango wawe ubwize ukuri. Aha Dina, wiriwe chérie, ça va? Ngaho rero mumbwire uko kuri. Reka ngende. Oya, icara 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 icara, ntabwo kwirukanye. Mumbwire uko kuri rero, uko kuri kwanyu, uko kuri mushaka kubwira umuryango. Aha keka none mu muryango. Oh, Fanny. Wow, Gabi, hi. Makuru se? Ni sawa. Meze neza. Meze bon. Sha iminsi myinshi. Sha myinshi cyane. Twaraburanye. Twaraburanye cyane. Ariko maze iminsi ndwaye, uri kubyumva? Yahangana nyine iminsi niko bigenda, ese nkubwire ngo iki. Kumva ko n'amagripe aba yanyishe ko ndimo ndoroherwa. Ihangane, amakuru ni meza ariko twe turashima Imana wowe se. Cyane, nawe ndashima Imana kuba nkiriho mpumeka, ni amashimwe menshi cyane. Shangiye ngize Imana rero turakubitana. Hari ikintu nashaka kukubwira Gabi. Noneho umva kiri serious pe. Nta by'amatsiko, ntugire ikibazo, nta nubwo ari ikibazo. Ikintu nshaka kukubwira nyine ni ikintu cyoroshye, sibyo? Ndashaka kukubwira Gabi, waretse Queen. Waretse Queen koko. Fanny, icyo ni cyo kintu cyoroshye wari ugiye kumbwira. Gabi, listen. Gabi, muri uru Rwanda hari abakobwa benshi kandi beza, sibyo? Ikindi kandi hari umukobwa wahura nawe akagukunda, sibyo? Kandi Queen ntagukunda. Queen ntagukunda Gabi, please. Queen wimubangamira. Mureke. Fanny. Uri kuhe? Nzi neza ko muri inshuti. Ndabizi. Kandi kuba uri inshuti nawe. Tukaba tuziranye. Ndakeka waba inama nzima. Cyane. Ndumva utakambwira ngo bikwiye ahubwo wanyereka inzira nanyuramo kugira ngo ngere kuri Queen. Mu gihe watagukunda. Ntabwo nzi impamvu yenda avuga ngo ntabwo ankunda. Kandi Queen dufitanye amateka maremare. Reka nkubwize ukuri. Queen ntabwo namwanga ngo mbishobore. Kandi ubwo Queen namwikuramo ngo mbibashe. Kubera? Yenda niwe wa mbere nanjye kubwira ku buzima bwanjye cyangwa se ku ibyo bintu. Queen twamenyanye ngenda umwana w'imfubyi. Nta data, nta mama, nta n'abavandimwe. Mama Queen? Dina? Ariko nibyo twaganiraga bisanzwe, ni ibyacu nyine by'abagore. Ni ibyo by'abagore? Ariko Dina. Dina. We na Mama Queen. Ayo mabanga mufitanye. We na Mama Queen. Umunsi azabagiye hanze. Ariko tumaze kureba agafilime. Tubonye agafilime, njye ndamubwira nari jyewe amabanga yose nayashyira hanze nkayabwira umuryango. Cyane. Dore dose ngiyo ntikirimo. Nawe rwose ntayo. Ariko Dina, ntabwo ndi umwana. Uri ku ijambo nakubwiye. Ijambo nakubwiye uraryibuka. Umunsi reka nkubwire. Ngira ngo inshuti ya Mama Queen ntacyo mutaganira. Ngira ngo ibiba muri urugo byose urabizi ntabwo yaguhishe. Nukuri. Ariko umunsi nzamenya ko biri inyuma. Njyewe? Umunsi nzamenya ko kiri inyuma n'imbere nyine n'andi hose. Filime twarebaga noneho tubona umuntu arimo baramukubita none uyu nguyu yavugaga ngo ngewe ndiwe buriya nakuze kuri umuryango aho kugira ngo ugeze aho. Yego ko. Okay, sawa. Sawa. Uramudihashye we. Mugire amahoro. Uzi ukuntu nkiri inkoni? Njyewe akinkoraho gato. Filime igiye yanteye ubwoba bimwe bikabije. Yewe bose nta nabo nzi. Twahuye nta kintu na kimwe mfite, nta nicyo ndiho. Queen niwe wandemye ubuzima, niwe watumye mbundi ibibazo none. Queen yafashe mu buzima bwose kuva twamenyana kugeza umunsi wa none. Rero kuba nareka Queen ntabwo nabishobora. Ku buryo nabo nita abavandimwe ababyeyi bandeza abana babo. Njye nari nzi ko aho ngaho mvuka, ariko abana babo babisobanuye ejo bundi ko umukecuru wandeze yitabye Imana. Abana babo barambwira ngo mvuka sindi iwabo ni ingendo baranyirukana. Kuko Queen rero yamfashije mu buzima bwanjye. Kuba namurekura byangora, kandi nyuma yo kumfasha byarangiye mukunze kandi nawe arankunda. Rero biragoye kuba namureka. Gabi, sorry. Mana we. Ubu ni sha. Ibi ni byo uzanzanira. Ndeka reka mubwize ukuri, uri umuntu w'umugabo ukora hano, siko njyewe nari natekereje cya televiziyo wakenera na filime n'izina ry'Imana nabyo ndatekereza. Nuko twagize amahirwe. Nicyo ngukundira rero, reka nkwerekesha umva ninjye nawe nimumva ni kuri iyi si. Icaza umuryango ubwize ukuri mama kwi. Reba ubu uhangayikishijwe n'iriya metero mwana yambaye. Reba wahangayitse ubonye cya kiruko byagenze ko waba ugenje urakuzi. Wambabariye koko. Mama kwi wabaye umudamu wakubona ugenda yavuga ati dore igitamo cyiza, dore umumama yo gaheka yo kabyara, kumbi imbere uri mabara. Kuko none ikimama cyiza kumana kibajudisi we ikinyamakuru inkozi z'ibibi iriya mpeta nubwo yaba yambawe izina ry'Imana ntabwo Thomas agomba kubana na Queen, ntibishoboka. Uzamukata se ntaramubyaye we. Cyakora Dina shaho uribande kazi. Ndibande nyine. Yesu sha ndakwemeye. Uzi ko Papa Queen neza neza yaradufasha yarabuze gato. Sha reka nkubwire wowe reka nkuve imbere. Umva wimerekeze. Igendere mami. Oya wimerekeze. Igendere rata mu marashavu wanjye igendere. Aho. Ihangane ariko reka nkubwire ibyo by'uko Queen yagufashije, Queen uko mwahuye mbere ya Tom ndabyemera pe, ndanabyubaha, ariko kugeza ubu ngubu, kugeza ubu Queen akunda Tom. Ibyawe na Queen byararangiye Gabi, byakire mu mutima wawe, wakire ko byarangiye, sibyo? Ibyawe na Queen byararangiye, Queen akunda Tom, ndetse n'ubu tuvugana ndagira ngo nkubwire ko ubu ngubu Queen yambaye impeta yambitswe na Tom. Uvuze ngo Queen yambaye impeta ya Tom. Ntago bishoboka. Ntago ibyo bintu byabaho. Njye nkubwira no. Nta nubwo Queen ibyo bintu yabinkora, nta nubwo binashoboka. Ntago ibyo bintu bishoboka. Bishoboka gute se? Nari ndi gutegura buri kimwe cyose. Mw'iyi minsi ndakora akantu. Kameze gute? Uzabimenyesha, batazabimenya. Kunteye ubwoba Gabi. Nkwi. Ndakumva. Hari ikintu kimaze kundambira. Kandi tukivugaho kenshi ariko ntabwo byumva. Mu myaka yose tumaranye irenga 20 ntabwo nigeze nshwana nawe. Mu rugo rwacu nta makimbirane yandi yigeze abaho, ariko ntibaza uyu munsi mu mwaka umwe gusa nawe udashyitse kumva tubayeho dutya. Nuko nta muntu wishimye birandambiye. Kubera impamvu rero mfashe umwanzuro wo gutumiza umuryango uze hano umbwire ikibazo, uwubwire ikibazo ufite udashaka gushyira hanze. Niba nkubanira nabi mbimenye, ngusaba imbabazi. Kandi ikintu ukitege, ngiye kubikora mbikore ku neza y'umuryango wanjye mfite, mbikore ku neza yanjye no ku neza yawe ndetse no ku neza y'umwana twibarutse. Uraseka, urabuzwa n'ikize kundatira umuryango ufite, nyine urawufite, urawundatiye rwose ngo mfashe umwanzuro ngo guhamagara umuryango wanjye. Papa Queen, go ahead please. Uhamagare Uwicaze icyo bazambaza nzagisubiza. Ariko mama Queen, wibagije ko umuryango wanjye ari wo wawe. Ariko mama Queen nkubaze. Urakoze. Shinga agataho ngaho. Uti nibagije ko umuryango wawe ari wo wanjye. Kuki se none ahangaha mu kanya uvuze ngo nkwiriye guhamagara umuryango wanjye nkawicaza ku neza yanjye no ku neza yawe ukababwira ikibazo ufite. Okay. None ubaye iwacu gute? Ariko numva ko njyewe ndi muri wowe nawe ukaba muri njyewe. Ni muri rusange nabishyizemo. Ariko mama Queen nkubaze. Uri kuri twabaye, subiza amaso inyuma. Subira ku mateka yawe mama Queen. Subira ku mateka yawe. Uburyo twamenyanye, uburyo twabanye, inzira byose no kugira ngo njyewe nawe tubane, dukore umuryango. Niyo mpamvu nkubaha. Ubaye unyubaha rero, ubaye unyubaha, twagashyize hamwe tukumva ko umwana wacu akwiye iki ngiki. Ibintu dupfa ndabizi ni ukubera umukobwa wacu. Arazana umuntu ngo kereka ngo udashaka arongorwa. Tuzamugumana nose? Azarongorwa ariko Thomas no. Harya ngo Thomas uramuziza iki? Thomas simushaka papa Queen, Thomas simushaka papa Queen, Thomas simushaka. Thomas ntabwo umushaka. None umbwira bwa nyuma impamvu utamushaka. Binsubire. Wewe menya ko ntamushaka gusa. Nta bindi. Niba utamushaka ko ngenda mushaka kandi n'umwana wacu aramushaka. Ubwo ntituri babiri kuri umwe. Reka rero aha benshi ariho wakora. Babiri kuri umwe se njye nanjye none turi babiri. Njyewe na Dina, Thomas ntitumushaka. Dina ni cyane muri umuryango? Ni inshuti yanjye magara yakadasohoka. Kwa uvuze ngo ni inshuti yawe kada? Muri babiri kuri babiri ntidushaka Thomas, mwebwe muramushaka. None tuzarebe uzacura urubanza. Are you crazy? Dina nta cyayi cy'umu ushaka ko nzamwirukana? Nkuko wirukana Thomas? Nzabikuri ibyo biveho. Mbese ko ari we inshuti ngira dukundana kandi ari we tuganira byose ubwo se wamwirukana ko yarambwiye ko utazambabaza mu buzima bwanjye. Dina niwe muganira buri kimwe cyose. Bivuge ngo uyu munsi ibintu byose bikorwa muri iyi nzu ni ukugira inama bituma unsuzugura njyewe nyir'urugo. Bakwira karariko. Ndagusabye nawe koresha ubwenge mama Queen. Koresha ubwenge bwe. Uravuga ikintu cya mbere amwe ngo ntushaka kumushyingira kubera ko ari umukene. Ese twebwe ibintu twarabivukanye? Ese uribuka ko njyewe nawe twabanye uri umukozi wo mu rugo? Urabyibuka ikintu akibuka? Ni iki wazanye kimwe ku cyanjye kugira ngo ubundi urinde umbwira ngo washatse ndi umukozi wo mu rugo, hanyuma se ushaka ntabwo wari uzi ko ndi umukozi wo mu rugo? Ntabwo wari uzi ko ndi umukozi wo mu rugo, nagukunze. Hanyuma warankunze nyine, uvuga ngo nagushatse ngukunze winkurira ngo ndi umukozi w'iwanyu. Niba ari umukozi w'iwanyu uzi ko gukora iwanyu ari igisebo, kuki wanshatse? Nagukunze. Mbabarira papa, tujye twumvikana, tujye tubyumva kimwe, mbabarira ntesha umutwe. Reka umwana washaka ibyo tuzabasapotinga nabo bagira icyo bageraho. Ntuzongere kujya unjomba igikwasi uvuga gutyo. Hanyuma se ko wari ubizi ko ndi umukozi wo mu rugo wanterese gute, wandabagije gute? Si ubwiza bwanjye wakurikiye? None are si umutima wanjye mwiza wakurikiye? Sinari umukobwa mwiza ugira umutima mwiza? None reba Thomas wazanye intambara muri uru rugo. Babarira. Washatse kubera ko nari mwiza, tega amatwi. Washatse kubera ko nari umukobwa w'isugi utarigeza kubagana mu bahungu. Washatse kubera ko nari umukobwa uzi gukora, of course nakoraga akazi k'iwanyu, mukankunda na papa wakankunda na mama wakankunda, mama wanyu namusasiraga igitanda, mama wanyu namukorera icyumba akishima. Wankunze kubera ibikorwa byanjye, wankunze kuko nari mwiza, wankunze kuko nari umukobwa. Babarira tubyumve kimwe, ntuzongere kunjomba igikwasi. Mundi se uyu ndeka. Ubivuze neza cyane, ubivuze neza cyane. Ntabwo nkujomba igikwasi ahubwo ntuzongere kuvuga iryo jambo. Mvuze ukuri. Ikindi nawe wijomba igikwasi umukobwa wawe, si ubura bwawe, si imfura yawe. Mbabara rero gatuma uburenganzira akundane na Thomas. Thomas ni umuhungu mwiza wa ubwiza arabufite bw'undi washakaga. Kereka niba ushaka ikimanuka. Mbabarira ujye muri salo ugende nigere. Kereka niba ushaka umumaranye. Niryamire, mbabarira ugende muri salo Queen, wintesha umutwe ugenda rwose. Mama Queen, reka rombi. Ndabizi urankunga turanubahana, ariko mbabarira ugende kuri inshuro ntitwubahukane. Uzane ibyo umukozi wo mu rugo. Yego zane inka, nari umukozi wo mu rugo. Narabimeritaga, narabikundaga, nakoraga akazi kanjye. Mabuja ari we nyoko ankunda, databuja ari we so ankunda. Nawe ubwawe uwuzuru wa gatatu urankunda. Warangiza ukambwira ngo wibuke ngo ko twabanye muri umukozi wo mu rugo, ngo wibuke ko ubwo urabibwira ndutabizi. Reka nkubwire ijambo rya nyuma. Uri nishobora kangubwira gutyo. Reka mbikubwire. Nibyukiye nifite umutima, niba nifite agatima keza. Niba utanyumviye rero ngo unyubahe, reka nzane umuryango noneho utubwire ikintu kitajya umva kitakujyamo, utubwire impamvu uri kwanga uwo mukwe wacu n'ibyo, sibyo? Nta kandi ibindi ubyitege. Gute nyine byagenze bite ko mperuka nyine mbwira ikibazo ufite bimeze bite? Iyo menya ko iyi mitera neza ibibazo bita ibibazo nese bimeze bite? Ese ubwo urivugishwa gutyo bihe byabaye mu kirori, uyobewe uko mama yansohoye? Ese uzi ibibera hano? Kwireka nkubwire, ntukwiye gutuma mama wawe, ntabwo ugomba kurwanira urukundo rwawe. Ibyo byose ndabyumva, ariko iyo abuze ibibazo nyuramo ndi hano nicaye hano ndyamye ndi kurya no kurya bikananira kubera iyi mpeta, ntabwo nari kuyambara kandi nawe iba mu cyiciro cyanjye ntabwo nari kubikora. Ndakumva, sibyo? Ndakumva, it's okay. Ahubwo reka nkubwire, sundi mama aragukunda. Waba uzi ko mama wawe yampaye amafaranga ngo uterane na Thomas? Waba uzi ko yambwiye ngo uryamane nawe, ngo nshaka ukuntu mugukuraho, ampa amafaranga menshi menshi cyane kwiga. Kwiga. Mwana njye none ibingibi nkoze ni ibishimana. Kwi please kwi. Umva ntabwo nari ngambiriye kukubabaza kwi. Kwimva nkubwire basi ceceka nkubwire. Ceceka batabyumva. Haguruka she badasanga uri kwinywa, hagurutse she badasanga. Ntabwo bishoboka, mbwira muri kumwe. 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 yawe. Icara hasi, icara hasi. Papa Queen, Papa Queen, uyu mwana wanjye umugabo wawe. Kubaza umwana wanjye umugabo. Ese itonde nyine, guma hamwe, ntabwo wava aho ngaho. Itonde, guma hamwe. Ubushize nakubwiye ngo njye nakubwiye ngo icara neza gutya. Queen, icara hasi n'ugenda icara hasi. Queen, umugize gute wowe? Umugize gute? Wigendera, wacu wigendera. Ujya udasobanura icyo ujya. Nta kintu mugize. Queen, Queen, Papa Queen, Queen, nyine bashishe. Fanny, we Fanny, Reka nigende. Wenda kubaza byagenze. Sigarana na Queen, reka nigende. Yumva neza, yumva neza. Ba nyir'urugo badahari, ndi umukozi wabo, ngomba kumenya buri kimwe. Uyu ni umwana wabo. Uranyumva? Uranyumva? Uri kunyumva? Sobanurira. Abaye iki? Abaye iki? Reka nigendere, Pati, ndakura nigendere. Papa Queen, Papa Queen. Ceceka, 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 Wacecetse papa adasanga uri kurira. Shaka wacecetse. Fanny, ugize umwana w'abandi iki? Ndi kubaza n'ubu. Ndaceceka basi, ceceka, ceceka, ceceka. Wamubwiye ubundi? Wacecetse shaka adasanga uri kurira. Tuzabisubiramo ubutaha, sibyo? Queen, tuzabisubiramo ubutaha. Njyewe ndagufungira hanze papa bazi. Shaka wacecetse papa adasanga uri kurira Queen. Fanny, Queen, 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 Queen. Queen, wacecetse Queen. ndakwinginze. Shaka wacecetse koko Queen yanjye. Shaka Queen. Papa uragira ngo asibutire hano Queen uri Queen, icara hasi, icara hasi, icara hasi. Fanny, Queen, Queen, ceceka, ceceka. Ndashaka usobanurire. Shaka wacecetse. Ndashaka usobanurire. Ese musobanurire. Papa Queen. Ariko wavuze ubundi wowe bite byawe?